Uwimana episode ya 12. Muraho neza, ubushize Uwimana yatubwiye ukuntu sebuja yamusambanyije ku gato, ariko ngo amubwira ko ibyo bitazakuraho urupfu umunsi iryo banga ryamucitse rikajya hanze. Uwimana kandi yatubwiye ko yise asezera ndetse ngo nyirabuja amusaba ko yamuha icyumweru cyo kwitegura. Nuko undi nawe abitewe n'ukuntu yabanye n'uwo mubyeyi iyo minsi arayihanganira. Ngo iyo minsi yari yahaye nyirabuja yaje gushyira nta mukozi wamusimbura arabona. Naho twagarukiye ubushize. Reka duhe umwanya w'Imana dukomereze ubuhamya bwe. Haburi umunsi umwe ngo mve aho nerekeza iwacu, databuja na mabuja bagiye ku kazi nk'ibisanzwe. Ariko bigeze nka saa tanu z'amanywa, databuja agaruka mu rugo. Iyo namubonaga nahitaga mubona nk'igisimba mu maso yanjye. Numvaga narazinutswe umugabo uwo ari we wese. Rero yansanze mu gikoni ambaza amakuru ndamwihorera, nuko aza kumbaza niba nzi itariki inyangira mu mihango. Nahise ntangira gutekereza igihe nyiherukiramo, numva nakabaye narayigiyemo rwose. Ariko nanone kubera ko najyaga numva bavuga ko iyo umukobwa cyangwa umugore amaze igihe ahangayitse cyane, bishobora gutuma umunsi yaboneragaho imihango ihindagurika cyangwa se ikaba yabura, ntabwo nabitinzeho cyane. Gusa namubwiye ko igihe nsanzwe yingiramo cyahindutse. Yarambwiye ngo umunsi nzasanga nasamye nzayamubwire, kuko uwo mwana azaba ari uwe. Bitewe n'uko nari maze gufata umwanzuro, namubwiye ko nazirirwa mbimubwira kuko nta kamaro n'ubundi byari kugira, kuko n'ubundi bitari guhagarika umugambi wanjye. Navuze ntyo mbona aramwenyuye, nuko arambwira ngo nzakora icyo nshaka kuko ntacyo bimubwiye. Yongeye kunsaba kuzabika ibanga dufitanye, ariko ndamwihorera. Nyuma y'uwo munsi nibwo nagombaga kuvaho. Nabyutse kare cyane, nkora isuku, nteka ibyo kurya by'umwana, nuko birangiye nditegura. Mu gihe nari ndi kwitegura, mabuja yansanze mu cyumba cyanjye, nuko ansaba kuzajya nza kubasura. Nanjye mbimwemerera ku munwa ariko ku mutima mbihakana. Yampa amafaranga yarandimo ndetse arinzaho n'andi 5,000, ndetse andikira ya telefone bari baranguriye. Nuko mva aho ndagenda njya gutega imodoka yagombaga kungeza iwacu Rusizi, hamwe nari maze igihe gito mvuye. Nageze mu kigo giparikwamo imodoka zitwara abantu cya Nyabugogo, nakatishije itike maze bampa ya saa yine. Icyo gihe hari hamaze kuba saa 3:40. Banyeretse imodoka ziba ziri, ndetse banyereka n'igiye guhita igenda mbariyongemo. Numvaga nshaka kwicara iruhande rw'idirishya ku buryo mbasha kugenda ndeba imisozi, kuko numvaga bishobora kuza kundinda kwitekerezaho cyane. Nicaye mu mwanya ubanziriza uwa nyuma, nicaye iruhande rw'idirishya. Nyumva akadomo rwa nyira aho haje umugore wari uhetse umwana, nabonaga akiri muto. Umugore yari arimo kuzunguza imigati n'amandazi. Naguze amapaki 2 y'amandazi kuko gutunguka mu rugo nta kintu kiri abo tuva mu nda imwe, numvaga atari byo. Igihe cyaje kugera imodoka irahaguruka, nuko ntangira kwibuka imishinga nari mfite ubwo navaga iwacu. Nibuka ukuntu nari naravuze ko nzatana amafaranga menshi nkazasubira iwacu nkiriye dati ipantaro n'ikote bisa, hanyuma mamuza igise cyanjye nkamushyira igitenge cyiza kandi gihenze, nuko nkamwereka ko atarize nabi. Nyamara iyo mishinga n'indi myinshi natekerezaga ko ako kazi kazangezaho, nari ntangiye kubona ko burya yari inzozi. Icyanshenguraga ni uko nari naramaze gutakaza ubusugi bwanjye. Ni kimwe mu byo nari narakuze numva bagenzi banjye bavuga ko bazabikira abagabo bazabashaka. Njyeweho nari namaze kubwamburwa na databuja. Nyuma y'amasaha menshi mu rugendo rugira Rusizi, twaje kugera iwacu, nuko mvamo ngenda n'amaguru. Nasaga n'uwageze iwacu kuko hari hafi aho. Nagendaga mpura n'abana twahuze twigana, bagashaka kunsuhuza ariko nkabereka ko ntabamenye. Numvaga ntifuza ko hari n'umuntu n'umwe wamenya ko ari njyewe w'Imana bahoze bazi.
ako mugi ntikabura kuko hari nabo nacagaho bagatangazwa n'ukuntu nabaye mwiza gusa ibyo numvaga nta kamaro kabyo naje kugira iwacu abana baza biruka baje kundamutsa ndabaramutsa ariko mbaramutsa numva amarira ari hafi gutakara ngeze mu rugo rw'iwacu nasanze mama arimo yoza ibijumba byo guteka maze ambonye aza yiruka nsanganira twarahobiranye maze amarira atangira kwisuka mu bitugu bye nahise mubwira nti mama mbabarira mama yambwiye ko nta kibazo ariko ansaba kutazongera kumutera agahinda yampaye ikazi namuhaye 5,000 ngo arebe icyo yagura mbona arishimye cyane ndetse aranshimira abana tuvukana nabo nabahaye amandazi nari nabaguriye nabo baranshimira cyane yaba mama ndetse n'abarumuna banjye nabonaga nta kibazo bamaze kumbabarira ariko rero data numvaga ntiziye ko aza kunyumva mama yari yambwiye ko yagiye mu kabari kunywa kandi iyo data yasomaga yavugaga n'akari ku ngoma kamwe kamenywa n'uwayiramvuye wenyine numvaga nacitse intege cyane ndetse no mu maso byaragaragaraga ku buryo na mama yambajije ikibazo mfite nuko mubwira ko ari umunaniro ubundi nayaga mbona iyo abandi bana bavaga mu mujyi bakaza mu cyaro ikintu cya mbere bakoraga ari ugutangira kujya gusura inshuti zabo ndetse n'imiryango gusa njyewe numvaga mfite ipfunwe kandi nkumva sinshaka ko hari n'umenya ko naje iyo nk'umuntu yandebaga nahitaga nkeka ko ansomye mu busambanyi icyizere cyo kubaho nasaga n'uwayitaye ibyo kurya byaje gushya babinzanira mu cyumba cyanjye aho nari naryamye ariko nabuze ibitotsi nuko ariko mbabwira ko nta byo kurya nshaka ibyo byose byarushagaho guhangayikisha mama wambyaye ubwo abana bari bamaze kuryama na data yarataraza mama yansanze mu cyumba cyanjye asanga ndacyakaniye nuko yicara ku gitanda acana itadora ryaraho nuko arambaza ati uw'imana mwana wanjye ko kuva wagera hano nakomeje kubona wasuherewe byakugendekeye bite mwana wa aho ntiwawije uri kumwe n'undi muntu nk'umuntu wari umaze guca akenge numvaga icyo yashakaga kumbaza naribajije nti ese mubwize ukuri ku byambayeho byose uw'imana nyuma yo kuva mu murwa mukuru w'u Rwanda akomeje kugaragaza imyitwarire idasanzwe ndetse n'itumye nyina agira impungenge ko yabaje amuzaniye umwuzukuru ese uw'imana arerurira nyina amubwira ibyamubayeho byose ntuzacikwe n'igice kizakurikira iki ngiki kandi mwakoze uyu ni umusozo turakubutsa ko iyi nkuru iramutse igucitse wakongera kuyumva kuri YouTube channel yacu yitwa Nyumva hanyuma warangiza ugakora subscribe ndetse ugakanda no ku nzogera kugira ngo inkuru dukoze zige zihita zikugeraho ako kanya Nyumva akadomo rwa ntukicwe n'irungu.